None ako gakobwa ko ari akagome, ari kabi nyine. Umve ngo yari umuntu utari mwiza. Noneho chéri, hari abantu bagira imitima mibi, ukavuga ati: "Se uyu ni umuntu, ni inyamaswa, ni iki?" Muzaza muzana amafaranga duhahe, twishyure n'inzu. No nyine mpamagara umushuti wanjye, ndamubwira nose wama nyine, musaba amafaranga 5000, arayampereza. Amaze kuyampa, umumotari yaranzanye angeza mu rugo. Noneho nta nyine, hari ukuntu umumotari asigara inyuma y'igipangu ukinjira. Angejeje mu gipangu nyine, ndagenda mbwira uwo mukobwa, ndamubwira ati: "Rero mpa ya mafaranga." Ikaza neza kuri channel yanjye Muhoza Rwanda, nyine ku biganiro n'utuntu twiza dusekeje. Guys, nubwo mbona ni hano pe, ntago nishimye habe na buke, mfite agahinda gateye ubwoba. Navuye mu cyaro nyine nza mu mujyi. Nyine nari ndi mu rugo, nta kazi mfite, nkazambwira umushuti wanjye nkanshakira akazi. None ndangije nyine pe, andangira ahantu mu nganda i Masoro bakora ibintu by'imyenda. Ndamubaza ati: "Se bakorera ngahe?" Nyine pe guys, uwo mukobwa yarambabaje, yanteye agahinda nyine, ubugome yankoreye n'indengakamere bunabaho. Umukobwa, navuye mu cyaro ndaza pe, ntabwo nari mfite amafaranga yo gukodesha, nta n'ibikoresho nari mfite. Arambwira ati kwinjira mu kazi bisaba 6000. Yari yanciye 10 nyine. Ndavuga ati nabona 6000, ndayamuha arayatwara pe. Gusa ndavuga ati narebe kanyamuhembo n'akazi. Umukobwa naraje turabana umunsi wa mbere, iminsi 2, iminsi 3, iminsi 5, icyumweru kimwe. Nari nazanye amafaranga agera mu 20,000. Arangije arambwira ati nta kibazo, ka tuyahemo tuyaryemo nyine uzabona akazi. Ndamubwira ati nyine yarancumbikiye ngo tube tubanye ukwezi kumwe. Agenda turabana icyumweru gishize, amafaranga nazanye tuyamaze nyine, akazaza ambwira nyine muri ako kazi twaragiye, barambwira, baratubwira ngo tuzajya dutaha saa 11, tuhageze tukazajya dutaha saa 4 z'ijoro. Arangije kuba bari batubwiye ngo bazaza baduhemba ko tarari nyine twarubwira kuri 45 n'150. Narahagiye, ndangije nyine ndakora ukwezi kwa mbere. Nyine uwo mukobwa twabanaga, twari twemeranyijwe ko ukwezi kwa mbere nikuzira bakampemba nzikodeshereza cyangwa tugafatanya kwishyura inzu. Noneho nyine ubwo ngubwo turabana, icyumweru kirashira, aratangira arambwira ngo umva, ngo njyewe ngo ntabwo wowe nyine, twari abakobwa babiri, ngo ndogera amahirwe na umukobwa wundi ngo twigeze turarana mu buriri, ngo sinzi icyo wampaye. Namubwira ati se okay, nta kibazo nyine, basi ndagushimira ko warancumbikiye, ako ntari. Arangije tangira kuza nyine, we yatahaga mbere kubera nyine yari umuntu yari atwite, bamuhaga uruhushya nyine agataha saa 11, ariko twebwe nyine umva baducyuraga bitinze, saa 4, saa 5 z'ijoro. Ndangije nyine nkazaza nakavuga ati umva, uba watinze, nta kintu ukora, si uteka, si woza ibyo, si ukora. Ndamubwira ati ko dutahira rimwe, ko tuba twaviriye mu kazi rimwe, ko ntawe mba nagusize, ni gute umbwira ngo nta kintu mba nakoze kandi ari wowe uza mbere yanjye? Umukobwa pe ntabwo yigeze ambera umwana mwiza, n'ahari pe yigaye ibintu byose yankoreye, ntabwo nabikunze. None mu gipangu twabagamo himukiye abandi, himukiyemo nyine undi mukobwa, araza arakodesha nyine inzu muri icyo gipangu twabagamo. Aramubwira ati umva rero, ndamubwira, ahita abwira uwo mukobwa ngo umva, ngo ugomba guteta uriya mukobwa ngo akaza ngo nyine ngo mukabana. Ndamubwira ati se okay, nta kibazo. Ndamubwira ati okay, naribi, reka mubwire. Umukobwa naramubajije, arambwira ati mfite murumuna wanjye twari tugiye kubana. Turagenda turabana iminsi 2 nyine, oya, ni mubyara we, sorry, munyihanganire, mubyara we yaraje tubana turi batatu. None ako gakobwa ko ari akagome, ari kabi nyine, umve ngo yari umuntu utari mwiza. Noneho chéri, hari abantu bagira imitima mibi, ukavuga ati: "Se uyu ni umuntu, ni inyamaswa, ni iki?" Umukobwa nyine naragiye muri iyo minsi, njye bari baranyibye na telefone pe, nta telefone nari mfite. Ndangije noneho nyine uwo mukobwa atoya ati muzaza muzana amafaranga duhahe, twishyure n'inzu. No nyine mpamagara umushuti wanjye, ndamubwira nose wama nyine, musaba amafaranga 5000, arayampereza. Amaze kuyampa nyine, kubera nta telefone nari mfite, nayahaye nyine mubyara w'uwo mukobwa nyine yari yazanye ngo babane. Noneho abayohereza kuri telefoni ye. Turavuga ngo turaza kuguramo amavuta, ntabwo twari tuyafite, tuguremo nyine n'utundi tuntu turakenera. Noneho nyine nimugoroba hari ukuntu nyine nahamagaye umushuti wanjye, yarampamagaye nyine. Uwo mukobwa yanije telefone, nshiramo simukadi yanjye. Umushuti wanjye arampamagara, arambwira ati: "Se ko rimwe ngo uhamagara ngasanga phone yawe ntayiriho, ikindi gihe ngasanga itariho?" Ndamubwira ati: "Nyine phone barayinyibye, rimwe na rimwe babanije nkashiramo simukadi, impamagara kumva ntayiriho nyine, ubwo simukadi nyine nyine baba bayikuyemo." Arambwira ati: "Rero mfite phone ebyiri, waza ugafatamo nyine, ukaza ukarebamo uko wabonamo inzemo ukaba uyikoresha nyine." Ndamubwira ati: "Se nose ko nta tike mfite?" Arambwira ngo: "Ndayiguha nyine." Uwo mugabo aba Igikondo. Ndangije ndagenda, aranegera, ndagenda nyereka phone, aranyakira, nyine ndarya, ndananywa. Ndangije anyeretse telefone nyine, kuko yari azibitse igihe kinini, asanga phone zarapfuye. Arangije nyine avuga ati: "Rero ntabwo naguha phone yapfuye idafite na batiri, reka nzabanze ngo ngende nkoreshe batiri, ubundi nzaguha telefone nyine nzima. Ntabwo naguha ikintu gishaje ngo nguhe na batiri ntayirimo." Ndamubwira: "Okay, ntayiribe." Ahita ambwira: "Reka nguhe tike nyine." Arambwira ati: "Reka nguhe tike ngutegere utahe." Arahita amubwira ati: "Rero amafaranga nyine." Arambwira ngo mubwire nimero yashireho, mpita amubwira nimero yanjye ya telefone nabi. Nyine uri kumva iyo bakwibye telefone yawe ukuntu uswap nyine, ukayiswapisha nyine, iba yongera gukoranya hashize iminsi 3. None nagiye iyo minsi 3 itarashira, ndamubwira ngo amafaranga uyashyire kuri telefone. None mbyibuka ko ayasize kuri simukadi itarakora, yamaze kuyameza, kandi yarambwiye ngo nanategemo. Yampaye 10,000. Ndagenda mfata umumotari, ndamubwira ati: "Rero motari, mfite ikibazo, amafaranga bayamaye kuri telefone nyine, nyafite kuri telefone, ariko ntabwo nemerewe kubikuza iminsi 3 itarashira." Ariko mwibuke ko kare nyine hari umuntu yari yamaye 5000, bakayashyira kuri telefone wo mushuti wanjye. Twari twaguzemo amavuta ya 2000, numvaga ko bitatu byo kuba umumotari bitari bubure. Umumotari yaranzanye angeza mu rugo. Noneho nta nyine hari ukuntu umumotari asigara inyuma y'igipangu ukinjira. Angejeje mu gipangu nyine, ndagenda mbwira uwo mukobwa, ndamubwira ati: "Rero mpa ya mafaranga." Ariko nyine hagati aho ngaho urukumva twabonaga turi abakobwa batatu. Umwe ntabwo yari azi ko amafaranga bayampaye nyine. Umwe nyine nyiri iyo nzu wayikodesheje akanayishyura ntabwo yari abizi ko nyine uwo mukobwa yambikiye amafaranga. Ndangije nyine naragiye, ndamubwira ati: "Mpa amafaranga nishe umumotari." Arangije avuga ngo: "He, ngo wishyure umumotari?" Nyine nkumva ntabwo ari kubyumva nyine. Aravuga ngo nyine tegereza, ngo nyine uriya mukobwa nyine, uwo mukobwa yitwa Kabebe, ngo tegereza Kabebe ave muri dushe, ndamubwira nyine ayagura. Ari kumva umumotari twari turi kumutinza, ari no kumpamagara nyine bagaseka. Nyine umumotari ararakara, aza mu gipangu nyine akazajya aza ampamagara. Ndi kubabwira nyine uwo mukobwa yavuye muri dushe, ndamubwira ati: "Rero ndikubwira wiri ngamo amafaranga namuhaye mu gitondo nishyure umumotari," kubera ko nyine numvaga ko ibintu twaguzemo hatari buburemo bitatu nyine byo kwishyura. Ndangije umukobwa ava muri dushe, ndamubwira ngo: "Rero nyine kuri ya mafaranga banyohereje kare, mama w'ibitatu nishyure umumotari." Arangije arambwira ngo: "Bitatu yikise?" Ngo none se ngo ni ukwishyura umumotari nyine? Uwo wundi ntabwo yari abizi, ntabwo narazi ko nayamuhaye. Ngumva ngo uwo wundi ngo wowe ngo uva mu bagabo, ngo uvuye gusambana n'abagabo, ngo uraza ngo kwishyura abamotari. Ndamubwira pe, kandi kuri telefone mfite amafaranga menshi ageze nko mu 50,000. Ndamubwira ati: "Nta mafaranga namuhaye, kare banyohereje bitatu, banyohereje 5000, dukoreshamo bibiri, ariko nyine ndikumva bitatu ntabwo ari bubure ngo nishyure umumotari, ibindi turabiganira umumotari nagenda." Uwo mukobwa akibyumva aragenda ahuruza abanyagipangu, ngumva ngo: "Mwese nimuza." Agenda ku muryango wa mbere arakomanga, uwa kabiri arakomanga, uwa gatatu arakomanga, nyine abantu bo mu gipangu bose arabahuruza. Arangije aravuga ngo: "Umva, ngo avuye mu bagabo, ngo none abuze yo kwishyura umumotari, ngo ari kubwira ngo wiringa mwishyurire moto." Nta nubwo azi uko byatangiye, siyanabajije. Ariko abakobwa hano kuri nta nubwo ari abana beza. Ndangije ndamubwira, none njye nende no kurira. Uyu nyine nagize agahinda, ndara nyine, none mbona abantu bose batangiye kunyataka. Ndangije ndamubwira ati: "Namuhaye amafaranga." Baravuga ati: "Se ubundi mukone gute ujya gufata moto ya bitatu udafite aho kwishyura?" Ndamubwira ati: "Akira simukadi yanjye ushyire muri telefone, nusanga urebe ko hatari amafaranga bayashyira." Basanga ariho 50 hafi na bitandatu, ariko nyine ntabwo nari nemeye kuyabikuza iminsi 3 itarashira. Noneho uwo mukobwa nyine ageze aho nyine baramubwira ati naye nyine batangiye nkumva ngo turamucumbikiye, ngo asohoke agende. Man, bansora nijoro, imyenda yanjye bayifata bayijugunya hasi. Mva ndatangira ndarira, imyenda yanjye bayitaye hanze, banseye saa 4 z'ijoro. None nta n'umuntu mazi, nta n'ahantu mfite ho kujya. Nyine abandi bo mu gipangu nyine sha baranyota. Ndavuga ati: "Mana we!" Imyenda ndayifata, ndasohoka, nicara hanze, ndababwira ati bamaye amafaranga nyine. Uwo muntu nari nagiye kureba ngo ame phone, yamaye 10,000, aravuga ngo urategesha bitatu, ayandi wenda 7 arasigara, muzayirebe nyine muyaguremo utuntu mudafite. Ndangije narinjiye. Mana, ubu nyine ndikumva mfite n'agahinda pe. Iyo ngeze aho ari igihe mba numva nanarira. Ubwo uwo mukobwa nyine twararebye kuri ya bitanu bari bamuhaye, usanga twahakoreshejemo bitatu magana angahe. Bari bakoreshejemo 2,600, nyine hasigaye bibiri. Ubundi dusanga dufitemo 2,400, twari twakoresheje 2,400, hasigayeho 2,500, magana angahe ra? Nyine ayo twari twakoresheje twasanze harimo bibiri, hasigayeho 2,600. Nyine arayampereza. Ndamubwira ati: "Rero Mana, mbura umuntu anguriza 400 mu gipangu cyuzuye abantu nk'igihumbi, mbura umuntu anguriza 400 ngo nishyure umumotari." Nyine motari yarabirebye agira agahinda, arangije arigendera. Nyine aravuga ati: "Okay, ntari bimereza bifite." Muhereza bibiri magana angahe? Muhereza 2,600. Ndavuga ati: "Basi nagira umuntu anguriza 400, ejo bundi nyine nibanyemerera kubikuza nzamuha nzamuha 1000." Bose barabyanga. Umukobwa nda nyine pe baransebya mu gipangu, mvuye mu bagabo, ngo mvuye kumanika akaguru, ngo nta mbuza yo kwishyura sha. Nyine arangije arambwira ati, abandi nyine abakobwa baramubwira ati: "Umva rero wa mukobwa, uyu ni umukobwa mugenzi wawe, ibimubayeho nawe ejo byakuba." Nyine umumotari twamuhaye, namuhaye nari mfite, aragenda, ayandi naje kumuhamagara nyamwishyura nyuma ko yari yampaye nimero ze pe. Nawe ahari Imana imuha umugisha, ndamushimira. Nyine ntago yangoye. Nyine umva uko nyine ibibazo byose byari bindoho ngo nawe mfatanye nyine n'abo bakobwa bari kunyataga. Ndangije aragenda, ariko mva ngo nari narakaye, mfite umujinya. Ndavuga ati: "Umva, ntago nongera kubana namwe." Baravuga mu gitondo bafata imyenda yanjye, bavuga ati: "Rero umukobwa ntabwo mwamwirukana, ageze hanze bakamwica cyangwa akagira n'ikindi kibazo ahura nacyo, namwe ejo byabagiraho ingaruka, abana bafunga." Nyine uwo mukobwa aratekereza, avuga ngo: "Nta kibazo." Nyine umukobwa we yari azi ko nta mafaranga mfite ngo anyirukanye, ngo nyine nta n'10 mfite. Ndangije nyine ninjira mu nzu ndaryama. Aravuga ati: "So ntabwo urya?" Ndavuga ati: "Umva, ntabiryo." Nyine ndavuga ati: "Ntabwo nshonje." Aradutuka. None uwo mukobwa sha ntabwo yari ashobotse. Njye na mubyara we yaradutukaga. Nyine mubyara we twari inshuti bya danger kumvikana, akagera aradutuka, yumva ngo tuvuye mu kazi twese, dutashye saa 4 z'ijoro twajyanye, ngo ubuse ngo iyo ngo muratetse, ngo simwogeje ibyombo, ngo ntabwo mukoropye kandi dutahiye rimwe, ngo dukorope, ngo duteke, ibintu byose tubikora ari aho, kandi tubana twese twakagombye gufatanya. Kandi twari twaranabwiranye ati: "Rero uko tubana turi batatu, nihagira nyine nituzaba tugirana ikibazo, tuzaba twicara tukiganire twebwe ubwacu uko turi batatu, nta wundi muntu ujemo nyine atujemo hagati." Turabyemeranya, ariko nyine pe mu by'ukuri ntabwo ari uko byagenze. Ubwo ngubwo nyine ndacyakomeza akatwikomereza. Nararyamye. Mu gitondo saa 10 nyine akavuga ngo: "Umva, saa 10 zuzure wajya gushaka inzu yawe, ntabwo nkeneye kubana nawe." Ndavuga ati: "Naribitse, okay, kandi pe warakoze kuncumbikira, wambereye nyine ndagushimira ko wararitse nkaba no mu nzu yawe basi n'iminsi 2 cyangwa 3 pe, Imana iguhe." Mu gitondo narabyutse, nyine hari ku cyumweru n'ubundi. Ku cyumweru ntabwo aho nakoraga, ntabwo ku cyumweru bakora, twararuhukaga. Shamva nirirwa nataye umutwe meze nk'uwarwaye. Ndagenda mbaza nyiri nyine muri icyo gipangu twabagamo, mbaza nyir'ibyondo, ndamubwira none se nyine ndamubaza nimba afite inzu, arambwira ati ntayirimo. Uwo munsi niba njya guhiga inzu, none ibaze kujya guhiga inzu ahantu utanazi. Narimo amaze icyumweru hafi 2, ariko nyine nabaga nagiye mu kazi igihe cyose, ahantu utanazi, nta n'umuntu uziranye nawe. Ndayiga inzu ndayibura. Ndongera ndagaruka, ndavuga ati: "Si Mana wamfasha." Ni ukuri Imana yumva amasengesho yanjye, akenshi ikintu cyose nsabye Imana iracyumva. Ndavuga ati: "Se Mana wamfashije basi nkabona inzu." Nicaye nyine, naraje, nari nagiye guhiga inzu, abo bakobwa babiri nsiga bari mu rugo, nje nsanga bagiye n'urufunguzo barujyanye bafunze. Nyine nicara hanze, nifata ku itama, ndatekereza cyane, nyine byancanze, nataye umutwe. Ara nyine nicaye kwa kundi nicaye mu ati: "Mana, mfasha mbona inzu." Nyine nyiri icyo gipangu twabagamo, nyiri inzu arambwira ngumva ngo: "Bitese?" Ngo: "Ni byiza." Arambwira ati ngo: "Ngwino nkwereke inzu." Nyine turagenda n'ubundi muri icyo gipangu, anyereka inzu ya chambrette, arambwira ngo ni 20. Ndamubwira ati: "Okay, naribi." Nyine ndamubwira ati: "Amafaranga nyafite kuri telefone, ariko nzayabikuza hashize iminsi 3." We: "Okay, naribi." Iminsi 3 yarashize, nyine ndagenda ndabikuza, mbikuza nyine yose uko nari nayafite narayabikuje. Ariko nyine urumva muri abo bakobwa ko twabonaga turi batatu, nyine mubyara w'uwo wundi, nyine uwo wari warishyuye inzu, niwe twari inshuti, tuganira nyine buri kimwe cyose nkoza akizi. Nyine uwo mukobwa yadutukaga, nyine nta bintu byinshi twamuvugagaho, nyine n'amabanga yanjye ntabwo yari ayazi. Umukobwa akimara kumenya ko ndi gushaka inzu, aravuga ati: "Afite amafaranga sha, abakobwa bazi ubwenge." Arangira arambwira ati: "Muza mbabarira, nkusabye imbabazi, ntabwo nzongera. Amafaranga wari ugiye gushakamo inzu yazane tuyahahemo, nyine tugomeze tubane." Sha mvune narakaye, mfite umujinya. Ndabona ndamubwira ati: "Umva, njye ntabwo nkeneye kubana nawe, njye ndashaka inzu yanjye nibane." Ndangije nyine naragiye nshaka inzu, ndayishyura. Noneho njya mu kazi, nsaba uruhushya, ndabwira ati: "Rero nshaka uruhushya rwo gutaha saa 11." Narababeshya ngo ndashaka kwimuka, ubwo nari ngiye gushaka matera. Nyine ndagenda ngura matera, ndayizana, nyishyira mu nzu, muri iyo nzu yanjye nishyuye. Ndakomeza mbana n'abo bakobwa. Nyine sinzi umuntu amubwiye ngo yaguze matora, ngagura nyine ngo naguze matora, ngo ngura, ngo nishyura n'inzu. Arangije ararakara nyine umukobwa, aravuga, nyine atangira kujya aza agatuka mubyara ngo: "Ariko ngo wiri, ngo wajye umenya ubwenge, ngo uri igicucu, ngo ubuse wari uzi ko Muhoza yakishyura inzu, ngo akagura na matera, ngo none ngo uba wicaye, ngo akurusha ubwenge." Nyine atangira kujya atoteza mubyara, bakamutuka. Ndangije nyine ibyo, nyine umubyara akaza akabimbwira afite agahinda. Nyine nawe akumva ashaka kuza ngo tubane, turaga nyine ari inshuti yanjye tu. Ubwo nyine ibyo byarabaye, nyine ndagenda mva mu rugo rwabo, ngenda kwibana, nshaka inzu yanjye, ndibana. Nyine hashize iminsi haza umukobwa nawe turabana pe. Mu by'ukuri nari niyambereye umwana mwiza. Sinzi impamvu pe, ndi umwana mwiza, ndi umuntu wumvikana, ndi umuntu ucisha make, ndi umuntu udakunda kubanga. Undi mukobwa aje nawe tukaza dupfa nyine do uri kumva nyine chambrette ghetto yabagamo prise imwe. Noneho akazajya ashaka kuza afite phone yapfuye, akazajya ashaka kuza ngo acaginge wenyine, agafata phone akaba yayiraza yashyizeho nka saa 1 z'ijoro, ikageza mu gitondo irimo 12, kandi nanjye nkeneye gucaginga. Nyine usanga ibyo nabyo twarabishwaniye nyine tu. Ndavuga ati: "Se Mana, nyine ubuzima bw'i Kigali no kuba muri ghetto udafite n'ubushobozi bwo kuba wakishyura inzu yawe wenyine, nyine utegereje kwishyura nyine ngo mufatanye n'umuntu, mufatanye kwishyura inzu, Mana, ni ukuri aba ari ikigeragezo, aba ari urugendo rutoroshye nyine tu, ni ukuri biba bigoye." Guys, nyine n'utwo nashaka kubabwira ni story yanjye y'ubuzima, nyine ni ubuzima bwa, ni ibintu byambayeho gusa nyine. Mana, abantu mubana mujye mugerageza kumvikana, mujye inama, nihagira n'ikibazo nyine mukimenye mwebwe ubwanyu, apana abandi. Rero guys, reka nsoreze hano, mukomeze kugubwa neza. Bye bye, Imana ibarinde. Ikiganiro nakagaruka, turi kumwe umunsi ku wundi. Ciao ciao.